Ibibazo bya ba rwiyemezamirimo mu bice bitandukanye by'igihugu bikomeje kugenda bibingume. Ni kenshi abakozi bakomeza kuririra mu myotsi bataka bavuga ko abakoresha babo ngo batajya babishyura kenshi bakunda kubambura. Na ba rwiyemezamirimo ariko igitangaje ubu bamwe bakomeje kuzajya bagenda baririra mu myotsi. Uwitwa Gapasi Alfredi avuga ko yahawe isoko ryo gusiza azuba kwa muturirwa ibatsindani mu murenge wa Kinyinya w'akarere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ashyira mu majwi uwitwa Ngirimana Cabral ufite kampani yitwa Jirehe wamuhaye isoko ryo gusiza ndetse no gutwara itaka agomba kuzamurwa uyu muturirwa wa koperative izwi ku izina ry'ubumwe. Amasezerano ngo yateganyaga ko agomba kumwishyura buri mezi abiri bityo miliyoni zisaga 40 aravuga ko zagiye ku maherere kuva mu mwaka 2017. Ubu ngo ntaryama ngo asinzire na wabo yakoresheje babumereye nabi. Mfite ikibazo cy'i pariseri kewe nabashije guhabwa isoko ryo gusiza ahangaha habwa kontra ivuga ko ninkora fakture nyuma y'amezi abiri ngomba kwishyurwa. Nkora fakture ya mbere ihwanye na miliyoni 29,900 barambama reception barambwiye ati komeza ukore mu gihe dutegereje amafaranga. Ndakora ngera kuri fakture ya kabiri isoko narihawe muri kontra uko byanditse narihawe no bitangira Imana Cabral kampani ye ariyo bita Jirehe nawe yarahawe isoko n'ishyirahamwe ubumwe. Ndakora fakture ebyiri sinishyurwa zihanye na miliyoni 44. Ndategereza kuva 2017 kugeza 2022. Fakture ya mbere ishobora kuba yamara amezi abiri nkishyurwa. Nakora fakture ya kabiri nayo ikamara amezi abiri nkishyurwa. Muri kontra biranditse. Bambwira ko havutsemo ibibazo ntamenya. Ntaranamenya nta n'umwe urabinsobanurira ko babirimo. Ariko kugeza izi saha ndavuga ati nanjye kampaguruke ndebe ko nakwishyurwa. Nanjye ndishyuzwa n'abantu benshi amakamyo yakoze aha amamashini ko muhabona iyi miro ukuntu ireshya. Miliyoni 44 ntabwo ari amafaranga make yo kuba babasha kuyakorera amakamyo arenga 10. Abaturage bamfashe barenga 50 n'abandi benshi bishyuza hano ntabasha kurondora kuko jyewe nshaka ku kibazo cyanjye cyakemuka. Yifuza rwose hari ubwo umuntu aceceka ategereje ariko nkifuza ko nta wundi buvugizi igihe bafite uretse gusanga abanyamakuru bikaba byagera ku nzego ubutabera yewe byagera no kuri Perezida wa Repubulika bikaba byamfasha kuko jyewe ndababaye. Ibyanjye byaratejwe cyamunara n'ibindi bishobora gutezwa cyamunara bitewe n'iki kibanza. Nyuma yo kumva ibibazo twegereye Ngirimana Cabral uhagarariye kampani ya Jirehe wahaye isoko uyu Gapasi Alfredi na wadutangariza ko ngo ari kampani yitwa Germec yamuhaye isoko nayo ngo iramwambura miliyoni zisaga 100 akavuga ko ngo atabona icyo yishyura uyu Gapasi yamazemo aya mafaranga asaga miliyoni 40 imyaka 3. Igihe cyo kwishyurwa nanjye kiragira sinishyurwa. Ndabaza Germec se Germec ko igihe cyo kutwishyura kimeze gute. Bata amafaranga murindire koperative umwe ntiratwishyura tubaho ibibazo biririndi kugeza aho njya najye no kwitabaza ku muvunyi nandikira umuvunyi haje ikibazo cyaje kubamo muri kiriya kibanza hazamwe ibibazo twebwe nitwe tunabizi ko ibyo bibazo byajemo harimo undi muntu ngo wari waratsinda isoko ryo igihandi cyagana haruguru kubaka iparti buriya bagombaga kubaka amabatima abiri iriya twebwe twarimo turakora hari undi nawe agombaga kubaka haruguru. Uwaga na ruguru agirana ikibazo na koperative ubumwe ahita afatira mu rukiko ikibanza cyose natwe ibyatsi birimo natwe kugeza n'uyu munsi nta n'igihumbi nigeze mfata ku buryo nanjye ubwanjye nende nafashe amafaranga muri banki yo kubaka hariya yo gukora gusapurayinga no kugira ntangira akazi nzi ko mbonye isoko nanjye nanjye kwiteza imbere nanjye kugezaho nari mfite pariseri imwe n'inzu iracyari mu bugwate baragiye babanza bagurisha pariseri yanjye iri muri free zone kubera iki nanjye natinze kwishyura umwenda izo ziba risike twese na Gapasi bituza. Ni ukuvuga ngo nawe ntugomba kwishyura Gapasi mu gihe utishyuwe? Nanjye singishyurwa. Ugiye abakozi usanga baririra mu myotsi ndetse bataka bavuga ko bakora ntibishyurwe.
ukabusanga na barwiyemeza mirimo nabo bavuga ko bambuwe yemwe bakanitana ba mwana kandi mu masezerano baba bagiranye bavuga ko ngo babagomba kwishyurwa mu gihe runaka. Uyu gapasi we aravuga ko ngo bidashobora kubyumva kuko ngo mu masezerano yabo bandi nta mureba kuko ngo ntabwo yigeze agirana amasezerano nabo. Ni ikibazo gikunda kugaragara hirya no hino mu gihugu. Mukuru igihugu cy'u Rwanda akunda guha umurongo ibibazo nk'ibi, ariko ibi byabarwemeza mirimo ushobora kwibaza igihe bizakemukira bikakuyobera. Celestin Abirusha Maboko, BTN TV.